baje ni bane mwiyaciye hirya ngo agiye gukupa amashanyarazi bano baza ku muryango dukora umuti kaskos hey nuko dutangiye ngene narakubwiye ngo uzanira filime z'isi turore oya kure yakupa amashanyarazi kugira biranga gatanu kane gatatu kabiri bari kubara ngo bari amashanyarazi navo amashanyarazi yanga kuva mugenzi wabo byamucanze ukuntu akupa amashanyarazi ikigori giko kidakupa amashanyarazi kumbe cyazanye ipense ntoya nyagasani wapi twongere tubari saza wabo ziri kugiye kimwe gatanu kane kirabara amashanyarazi ava mbere yuko bagira kuri rimwe boss aritegura boss babimuha kanya ko kwitegura bimeze biteka tururi twagije uyu baramushora banza indani sasu fire kwanu wa mbere cyamu gufirindi katurore no tugatangiye sorry tururi nabazishiraho sasa arasibye atabona sasu hey bararasana kandi barasa bagenzi babo sora kingurano bitu tubamena amaso hey tubamena amaso turi rumuri ruba rwinshi ntago ubukireba wambaye night vision bagashyiraho amatara amaso yawe arameneka ntago wabasha kureba we yinjira yambaye filme wambaye night vision yabamenya amaso bakuzana umucyo mwinshi wambaye night vision bakazana bagacana ibintu bizana umucyo mwinshi umwana arikaraga hey nuko tugatangiye Makwai bag asine nyakuri gobetse mu mazi simbano mani nyene backup nyene ufasha bwanyu mwinjira mwabaginga birashisha hirya turi kugufasha turi kurasa kumbe ibigoryi bya mushese byisigariye inyuma kumwe mu kazi bagenzi bawe bakuvunisha twinywere mu mana arabayifashurira turamuzi ahubwo tumwe mu rugero ibigoryi biramwize ntaga rwango biramwanze birifuza kwapfuya ahubwo ni kwa kundi nyine usanga umuntu avunisha undi nabikore wenyine wanandashe ndabizi kari bubifasha ubanza twinywere musaza tumwe nkongereremo kakanyanga kwinywera yabiyamagara bikarasa ku ruhande wumvishe ko natwe turi mu kazi kumba kaza karimo wenyine byamuvunishije nanjye riga baramvunisha simujya mubibona turore kure hakurino nagamindani hey nagamindani boss baramucikisha abakubita za tiya gas kubita ibyotsi birakurya n'ubureba urasa buraho gusa wasamye sara kura hirido arabareba neza abarasa mugenda bambere garuka kuri ndirido barebe neza imyotsi nabari kubabona abona undaramumena cyo korara bizi nabicenye babanyamwuga uvuye hano sasu bamushyizemo vayo wari witsimbyano sasu kumbe ninde ni ka DJ Fabu Fabrice w'imahoko mushubatayi baramurashe yeah sora vayo yitonze it's okay bakobwa bameze neza I'm really sorry about the mess mumbabarire cyane kubibaye Nuruwese shava ko nuvuga mumbabarire cyane kubibaye bano barinjira ewana turase aduyi bize birasimirambo nibigoryi turase aduyi abandi bari byamufunishije niba baza abantu bandi twishe haduyi nibigoryi umwe amazina y'anyakuri ni Sabato Gicana ibi baby umeze mutesi byuki make you part of my complete breakfast yo baby bazanye ngabashyire icyo kurya mwakuza breakfast ya mu gitondo fellas we gotta go quit wasting your time ngabakiga mu rwangiza igihe dukora akazi find out before he gets my bonus damn lesbian ngabi lesbian mwe arabatuka damn lesbian chaho Cisco where the fuck you at I need back ngabakiga mwe muri kuko mutaza kuna abantu bari turi mu kazi kose biri kumubeshya bari gukora akazi ko bagenze no bari kurasa kumbe ibigoryi byamutereranye atururi sura mazi ziri kubugoze hano fayo zamuka faya amarukana none kuri rasoro irindi arabafite kuri umugozi parika gutyo sasu gasani irindi pusha faya turore parika kuna yibazaniye ariko moncheri zoneri boss we boss ngiye bino bintu bivuye
pagasi n'ubundi baramurasa yari yanze kurinda boss ngaragiye ndapfuye boss ndapfuye ashaje yanduranya yarari mu Twanda 18 kuzamuka arasa n'ibyo atabona kirazira ibi ni ikosa ry'abasivile nta musirikare urasa ibintu atari kubona ari kurasa ibyo atabona Sansere zamuka si ibyo atabona ibintu ni amakosa n'uburara bubi wararasa ibintu utabona reka ninjire muri Sansere boss njira muri lift kugira biranga fire baramumena sasa musore yagarutse nka Mary Bona abandi baje bane hari abandi baje basaza mu nabare abandi baje Sora sigisasu hakurino sasu kimeze nk'amazi kwa amazi ashira muri kamasegonda manuka sora afata umugozi yanacishene sinzi acho kumanuka umugozi uramuzamura kandi isasu ugiye guturika katurore fire mu nyubako aturika manuka nabi umugozi uracika yamanutse agana muri pisine manuka mu mazi atyo gakoze akazi keza amafaranga yayo Mayor. It looks like me here like you owe me $25,000 in cash advances. Your commission should take care of that. But the good news is, here's your amafaranga rundi miliyoni 20 ariko fata bonus bamuye bonus yuko ari wishe boss. Oh, got the bonus? What? My bonus kuchere muyihaye kubera iki? Yo, Vince. The guy was still alive, huh? Kwasanze boss akiri muzima ninjye wamurashe birabeshya niki gishaka kumurya. Twaje dusanga sasa warashe boss wanyawe bari kumuha bonus cyangwa se nk'agahimbaza musiki umva ngiye namwiyice ndabizi. Now whatever you say, you know, I'm wrong and you're right. I'm just lying. Ari wenda reka tuvuge ngiye ndi kweshya uravuga uko none se niki cyatuma mbeshya nasanze boss akiri muzima ndamurasa. My bonus ni ngiye buyiha. If you say that you the one who clipped him, who am I to say you didn't? Ariko n'ubundi ntacyo navuga none se ubundi nimba uvuze ngo wamwishe ngiye ndinde wo kuvuga ko utamwishe iryo ni itika bashyizemo nkuko mbikubwiye nyine ntacyo mpamindiyeho nimba uvuze ngo wamwishe ubundi se ngiye ndinde wo kuvuga ko utamwishera gutyo nyine ariko nyine ubwo yitwara ariko yari yanjye yabonye yaba yibyara yimuha cyaje kuyiserebure abantu muginga yisayima bonus. Man, Mel. I don't appreciate that shit, baby. I tell you what. Just to show you how much love I got for you. You know, if anything were to happen to me, you could take my boat. Cyangwa se nyenga gira icyomba urabona bwa bwato bwanjye waba usigarana ndamutse mpfuye mwana ngenda gukunda mwana uri kumubeshya ruramuryaryana urushuti rw'abakora ariko rukunda amafaranga cyane bura rukuntu kubona n'abantu cyamuri inshuti ariko harimo agakunda amafaranga kababeshya mukabibona mugakeyora mukayaga wa muntu bo wahemuka nyine kubera inoti aziko atapfu. Cisco, man, that shit's like moonlight, man. You know, Paris will kill us for that shit. No, you too honest for your own good, baby. Man, uri inyangamugayo cyane ariko niyo bifitiye akamaro cyane. Sura ni hakurino. Bamaze gukora akazi kose bashinzwe yafashe imodoka ritahira. Ni Mavi. Ariko none bari bakamwita ngo ni Mary. Katururi. Mary. Yaje hakurino. And what's a few broken house again? Wibeshye inzu agatafari we ni ya midugudu yose ubona inzu zisa. Yari ibeshye inzu kubera ntaba ari mu rugo abavuye muri stress zo kwica abantu. Ari ukuntu ibeshye igipangu. Kumbi we ni hano. Ya midugudu bisa. Yaje hakurino umusore. Nuko dutangiye no umwicanyi. Abari mu gakwato bamara kuvuga ati mbega umwana mwiza ura mwana buri akora hehe. Kumba umwana no umwicanyi. Ariko abagomba kujijisha. Atuye no mu midugudu y'ibikomerezwa. Hakurino dora kabati
ke kuva ku kazi nyine akaza akamanika ibikoresho buri gikoresho akagishyira mu mwanya wacu nka kuri y'umufundi avuye ku kazi amenya yashyize inyundo umwiko neza akamanika yitonze nawe ukuza ukamenya aho ushyira amadosiye yawe nawe nyine yavuye mu kazi amanika pistole hari icyuma ibyambiya byose. Hello? Melvin Smiley, please. Melvin Smiley. Ari June. Mr. Smiley, Big Top Video. We're going to inform umva ni ngiye guhamagaye muri Sunday Night ndari June. lives out for over 2 weeks now. Wa mujinga wanzaniye sede waniye ntuyigarure. You kill! Aranamukupa umujinga araza agakodesha sasa ni ya gahunda ya videoteke hamwe ugenda ugakodesha nyine filime ukajya kuyireba ukazayigarura ni naho turayifite muri Rock Entertainment. Sasa kare John bagatwariye DVD nibazigarura. Have you seen my King Kong live tape? Wabonye cassette ya King Kong ko nyine bayishaka. Numusheri we. Now, do you think my ass is still part? Ese akabuno kanjye urukeka karacyameze neza. Go ahead, just Mva koraho umbwira. please. Mbwira nimba agatafari kanjye gakimeze neza. Sister, okay. Sigiye numva gakomeye nk'amabuye y'igorigota nyumvira neza nimba nta kibazo. Like a teenager. Kameze nk'ak'umuteenager rwose ntago uciye humura. Yego komana n'undi mu kazi uri mu kazi kombi. Push it down. Invite mom and dad down for the holiday weekend. Tugiye guhamagara mama na papa baze hakuno badusura. Be here tomorrow. I figured that we'd have dinner together. Bazazisho. Anyway, I think that this is going to be a great opportunity for Aya ni amahirwe akomeye cyane yo kuba nakwereka ababyeyi banjye mukabonana. that this is going to be the right time to tell them that we're engaged. Ndetse nacyo gihe cyo kubabwira ko nyine twambikanye impeta. Just been waiting for the right time to tell them. Ntabwo rero ubwiye ko twambikanye impeta nari ntegereje igihe cyane cyo ngo babwire ko twambikanye impeta nyina yamwambitse fiancé. Ababyeyi umukobwa ngeje bazaza. No, I wasn't Jewish. Ababyeyi bawe se bari bundakarire ko ndi umuyahudi umukobwa uyu musore ni umuyahudi. Sasa abayahudi buri igihugu cyose babayimo ku isi bababanga. Ariko nubikurikirane neza hari igihe usanga n'amakosa ari ayabo nubwo bavuga ngo turi ubwoko bw'Imana ngo baratwanga baginga ahubwo nuko mwe mutarabana nabo babanye nabo murabazi biyemera kubibanya gupfa. Zasanga hano hose babaye barironda bari hamwe ntago babiteza abandi bana iki usanga ibihugu byinshi bagiye babamo hose usanga abantu babanga sasa uyu musore bafite ubwo buriya si wanyu ni bari bunyange ngo ndi umuyahudi. Abayahudi hirya no hino barabanga muri biriya bihugu by'i Burayi hehe barabanga tu societe nyinshi bazibayemo barabanga. Yego. Food, Melvin. Anyway. Narambo ntago bakunda kubwije ukuri. Nukuri. My savings account, and I lent it to Dad. Ari hakuno ndashaye. Money as you make, and with my salary, that will be fine until they get back on the. Sasa ingo yambwiye hari amafaranga nafashe kuri konti yacu 500 mbiguriza papa wanje nibamera neza bazayadusubiza. Sasa umusore disi baramufatirana. Wibuke hari umukobwa twatangiye wundi bari kumwe w'umwirabura nawe mwaka amafaranga. Kumbe dore wa mukobwa bari kumwe. Umwe mwaka 25 dore nguyu. Yayibizanye mu bapfubuzi. Uriya musore Mary bigaragara ko abakobwa mutuburira. Dore wa mbere bari kumwe yamwatse amafaranga ni Joy. Ahita yazana hakurino. Natafata amafaranga nayatse sheri wanje. Dore umusore hano nawe ari kumwe n'undi bambikanye imitura n'undi wo ku ruhande. Honey, Sheri, are you away? Sheri umeze neza nakanga kwibuke ngo kuri konti yawe kuri 500. I'm really starting to dislike you. Melvin, nje nanjye no kukwanga nakwanga. Aramwanga arakanguka kumbe yarotaga. Bigaragara ko uyu musore afite ubwoba ko uyu mukobwa yazamwanga. Hararyama kanabirota. Kibazo ki? Kobwa ari ibintu bararabisize mu maso bimeze nka meki kororo kugira ngo bereke ko bwakibihira byashize mu maso. Buruzi ibintu yabanyuramo indimu bakazishyira ku maso bakarara bisize ibintu bimeze nka meki kororo ku maso bari bibyibura ko isura yabimeze neza. Baragowe. Yo, Cisco, what's up, man? Cisco bimeze bite? Hey, that thing you got going on for tomorrow? Ejo arakazi gari sego. Took it in? Kazavugura kumva naye tugaruke kuwa gatanu turi Friday. Arakazi gahari. Baramamagaye ngo arakazi kose. Iyo mbwenga akazi kose naye wabibonye na akazi kombi nyine. Come on, yo, I ain't like that no more, kid. Yo, you know what? That's no. Ntuzongere kunyita umwana man iki ntago nyira akana sasa ari aruri hakurino ni DJ Kiki. DJ Kiki yari hano wo muri Beta Studio. Man, I don't know about no kidnapping shit. For the Lord of peace. Word up. All right, here's the deal. Hano kuru kazi kameze. Japanese industrialist named Jiro Nishi. Nishi Electric. Ati hari umuyapani w'umukire witwa Joy Nushi. Ati umukire bita Nushi Nushi ukora ibintu by'amaje nyine afite company z'ibintu by'amashanyarazi za Atari. Nushi niwe tugiye kureba yego ni umukire. Hey baby, richest motherfucker on the Eastern Seaboard. I know he's gonna pay. Umukire Nushi ni umukire cyane. Hey yo Mel, you know he's starting to sound just like a bitch. How you know he gonna pay? How you know he gonna pay? Come on, I got this shit covered. Manu kavuga nk'ibitch mwana ngo turabikora gute. He got millions in cash just laying around his fucking crib. This motherfucker loaded. Ikintu tugiye gukora tugiye gushimuta umukobwa w'uwo mukire niturangiza tumubwira azana amafaranga sibyo umukire agira amafaranga menshi. Bagiye gushimuta umwana w'umukire noneho ngo witwa Nushi.
garuka hano ibirara byacu dusize bije kureba umukire witwa Nushi w'umuyapani ngo ufite amafaranga menshi cyane wa mukire nyine ushimuta umwana ukabwira ati zana amafaranga akahita yazana yirukanka cyane niwe baje kureba Muzehe Nushi reka tugutangarize ko amafaranga yose wari ufite yagushiranye sasa basore umuntu baje gushimutira umukobwa ngo abaha amafaranga yose ngo yamushiranye ubu yabaye broke na natana afite hakuno nora bari kumuteza n'ingaru mu nzu ye. You knew the market was bearish. That was a risky move making that move. Ati muzehe wari uzi ko ibintu bitameze neza isoko ritameze neza urangije ufata amafaranga uyashora muri iriya filime none dore bitumye ukena zira filime zo hanze ziba zenze mu nceri ugasanga umuntu n'umukire wahubuka gatonya filime imukinishije iragukenesha gusanga yashoye muri filime nka miliyoni 200 iryingahe n'amafaranga menshi. Abuzima bwanjye bwose nifuzaga kuzakinisha filime none dore iramuombeje sasa umusaza birabirara bije gushimutira umukobwa ngo abiye amafaranga umusaza yakennye na natana afite ngo filime rero ashoyemo amafaranga yamuhombeye none n'inzu ye bagiye kuyigurisha. I understand, Gerald. Total Spray was a big movie. It was a huge movie. Actually, it was the biggest movie ever made. I guess maybe you shouldn't have directed and starred in it. Sasa ndagira ngo wumve ikibazo kiri kuri iyi filime uyu musaza yakinishije ni nka cya kibazo cy'abakinnyi bina ba filime njya mbona. Ati muze neza nkuko mbikubwiye nta kintu njya mpindura ku ijambo burya muri filime bavuze tu. Ati muze iriya filime wari ugiye gukinisha ni filime nziza pe ifite n'inkuru nziza ariko ikosa wakoze ni rimwe ni gute wa directinga filime ukanayikinamo gute directinga filime uri bunayikinemo urumva iyo filime itari buguhombere nkuko mbikubwiye. Sasa reka nsubize inyuma babyumve batazagira ngo wenda ngo mboze ibintu uko bitari gute okina filime ukanayidirectinga iyo filime urumva ubundi yagurisha iti niyako rero umukire yishyuye amafaranga muri filime arahomba uretse wumva ukuntu ari kumugira inama muze yakennye burundu. Ni nk'abantu nyine bakora filime nk'izo ngizo bazikinnye bazidirectinze bagize gute bahomba bakavuga ngo buriya ni Rocky ni za filime za Rocky zitumye duhomba za filime nzakomeza ngakora nyine mpaka nyine yari movie nziza igiye gukorwa pe ntabwo wagomba kuyidirectinga ngo unayikinemo nk'uko nyine mbikubwiye murabyumvisha. Dore na poster wari wakoze iyo filime yawe dore ngiriya muzehe ari kwireba niwe wari uri kuri poster iyo filime yitwa Jiro Nishi ni muzehe ibintu byo byose bari kubyimura n'intebe zo mu nzu bagiye kubigurisha filime yamuhombeye muzehe n'intebe turayitwara ntago tuyisiga sasa bya bigoryi byacu umuntu bije muzehe fata udufaranga tw'itiki mani amafaranga yo kwishyura imuzindi no dore bigoryi biri hakurino wabigiye kujya gushimutira umwana w'umukobwa yakennye mbega niwe kubuza umuntu ngo yari umukire ejo mu gitondo buri muntu wari ufite amafaranga ashobora kubyuka nta natana asigaranye niko isi imeze birebye bavuga ngo nta mafaranga make atagwira nta n'amafaranga menshi adashira niko yabimeze. You need it for that sellout bitch again, don't you? Umva ziriya bitch zawe jya uzikontura mani zikakumenyera sasa uyu musore afite ikibazo cy'uko ziriya bitch zimutegeka afite abakobwa birakundana nabo umwe aramutende kundi bambikanye fiancé ariko baramutegeka bamwaka amafaranga bikoreramo nta mafaranga bafite abaguza bagenzi be. Mbega bamugeze nka Nshuti Joseph nawe hameze nimba baramuhaye isombe yitwa igicucu ubwo n'ubwoko bw'inzaratsi bagwa mu isombe nimba nyine amafaranga afite karashika nizo ziza zikadutwara. Both them bitches. If they really do that much shit, I say them both their asses. What the hell is that limo? I can't. Man, iriya limousine izanye karakana ubundi iri hehe? What you mean you can't? I can't, Cisco. I just can't, okay? How the fuck come you can't dump these two whack ass, money grubbing, no respect giving? Gutu dukobwa tutakuba tuzi two gutwara amafaranga utabasha kudukaruma ngo dushyire ku murongo. Bagenzi babo bamuserereza bamubwira uko nyine nka kumwe nanjye mbabwire uwo muntu nari mbabwiye. Ubura aho yasamye. The idea of those two women not liking me is more than I can stand. I can't stand the idea of anybody not liking me, okay? Umva ngiye none reka mubwize ukuri ngiye kumva ko abantu banyanze ni ikintu ntajya mbasha kwihanganira sasa uyu musore afite ikibazo impamvu ituma bari abakobwa bari bakamurira amafaranga bakaza bakayatwara bakagira gute ngo ntago yakwihanganira kubona yumva ko abantu bamwanze tunga ibyo bintu biramubabaza sasa iyo utabasha kwakira ikintu ko abantu bakwanga ibyo bintu bituma ukora nabi ukora amafuti ubuhoro ukura kugira ubashimishe gusa sasa ibyo bintu bishobora kuguhombya wumva ngo urashaka gushimisha abantu reka niyo mpamvu usanga filime nk'iyi nyirimo ndi kwisekera kuko mbanzi ko amafaranga yanyu nyakenyereyeho mbanzi ko namwe mutankunze reka ndabazi. What? Munkunze se telefone yanjye nimwakabaye muri kohereza akantu. So people you murdered in the past 5 years. Mwumva bantu utekereze ku bantu maze imyaka 5 warishe. Ese urakeka ko baragukunda cyangwa bo mu miryango yabo baragukunda rero ugomba kwakira ko nta muntu ahubwo ugukunda
ukomeze wimvisha ngo ugomba gushimisha abantu ngo abantu bagukunde. Hari imodoka yaje yakurino. Hello sheri, dore limuzine ngira bacaho kandi dore ngiyo uyu niwe wari kuyihagarika none dore limuzine iri kuza ari kuri telefone ari kuvugana na sheri we. Kuki amafaranga wari kunyohereza utayohereje n'abakobwa bara mu mwaka amafaranga gusa. Sasa limuzine yari banyuzeho igiye gufata umwana w'umunyeshuri ku ishuri wari bushimute yasubiye inyuma. Ufite imodoka yanyu ifite ikibazo ra Sasu nta mikino. Iyi ni limuzine igiye gufata umwana ku ishuri. Iyi limuzine bagomba kuyigendamo akajya gufata umwana kuri bamushimuta. Wabarangiye ikiraka n'uyu murara doni niga. Ika DJ Kiki niko kabarangiye ikiraka bashyira muri limuzine inyuma. Sawa, hari ikindi kintu ushaka naza guhamagara nyuma ari kubeshya bagenzi be kugira ngo bumve ko batari bari kumutuka. Sasa nguyu reba ifoto. This is the girl? Wene mukobwa? No, it's your man. Oya ni mama wawe wamuginga ntukambaza ubusa. Umukobwa bagiye gushimuta ka wa mu Yapani. Sasa umukobwa bagiye gushimuta ngo bake papa amafaranga. Papa yakinishije filime arahomba. Filime yarahiye yarayidirectinze yaranayikina. Ara ibintu byose. Are you gonna go? Yeah. All right, I'll meet you there. I'll see you tonight, all right? Bye bye, bye bye. Kumba gakobwa baje gushimuta dore umunyeshuri bigana bite kagahungu ku ishuri baba babeshanya. Served and hard-won reputation. Yaje kuri no. Come on, stop. Uretse ari kurikira. Uje nagara umushoferi n'umwicanyi. Nirushimusa. Stop. Nase w'inkoraho. Muraho mabuja. Who are you? Urinde. He actually... No stress sanzu ntwara ari he ntawe uhari. Is it short? Ibi ni ibyawe? Yego ni ibyanjye. Musore afite discipline mbega nk'umuntu uje gushimuta. Ni ibyanyu mubyeyi ni ibyanyu. Yambaye barafinda style. Mabuja mwinjire. Cyane no stress ziko cyari gisanzwe cyintwara kitafungura ngo umuryango ye kirasamye. Yazaga. Shiramo hano igikapu. Shiramo hano shashyiramo niki. You could get a ride from somebody else. Umva. Ibyo ngibyo bihuri bugutwara. About me. Drive the car. That's what you paid to do. And twara imodoka nicyo bakwishyura gutwara n'igikapu cyanyu kibike. Jugunya hasi. Careful with that case. Mari tondera igikapu cyanyu. Piece of fragile crystal. Harimo amabuye y'agaciro ashobora kumeneka. You can be back driving cab. Nuyamena cyangwa uzasubire gutwara taxi voiture wa muginga we. Yes, shiramo hano igikapu. Wari kumenyera no umunyeshuri ntazi ko ari umwicanyi. Abanyeshuri hakunino. Abanyeshuri b'iyi minsi dutunze nawe ndebere ngende umubyeyi buriya ndumurezi. Iyo mbona ibintu abana b'iyi minsi bakora nicyo kintu kimbabaza. Yes sir. Wafunga ikirahure yego nyakubahwa. Sorry about that. Yes, umusore n'umwicanyi ariko ari kubwira abana nk'aba ngo yabicuye nta mikino. Nyagasani. Isi irashaje abana biga muri segonderi. Uretse ariko biretse nawe. Wabaye utari Kerike mabano wamvuyeho. Mabano Erike yafatiranye umuntu hano. Mabano Erike. Kwiyamye. Umva mani mazi igihe. Kwiyamye Erike mabano yafatiranye umuntu. Oya parika imodoka hano. Cyamabano kiri mu biki. Hano inyuma nta mikino sasu ku mutwe wa mabano. Musore nta mikino afite n'umwicanyi. Yesu Kristo sibiki. Biki. He's gonna take his hand off your mouth. Kobwa baramushimusa muzanana. Gilligan here is gonna shoot you. Yeah, I'll play your rap. Ujara kurasa nuza n'imikino ni DJ Kiki. I fucking Bari ngende kurasa mani Kiki kumbe ni idage nta nubwo azikurasa. Subira inyuma wa muginga. Moko. I'm really sorry about your boyfriend back there. Wihangane bya boyfriend wawe narashari inyuma. Mani byo ntacyo bivuze mwana. Yose musore disi afite discipline afite n'ukuntu. Right? That's right. So what's up with you guys? You supposed to be the Spice Boys or something? No, ese mufite ikihe kibazo mwakagombye kuba muri nka Spice Boys. Mbega ni itsinda ry'abaririmbyi habaga naho habaho Spice Girls. Sasa niho babwira ati namwe mwakagombye kuba muri nka Spice Boys. Professor, put the cuffs on him. Kobwa Skipper, Professor, take care of that mess in the back seat. Oh, so you must be the millionaire. Pretty soon. Wagobye kuri miliyoneri vuba bidatinze n'ubundi ndabandi miliyoneri. Baza gukora mu wa cyacana. Mukosoma ibyanditse hano. This. Soma. Father. Papa, soma wa kigoryi buritse kiki. Father, I Papa. abduct. I am fine. Papa. It says abduct. Sasa ndagera kurikira filime. Ibigoryi umuntu wanditse rino tangazo menya tariyize ikibura mwaka. Papa, nabaho kugira ngo yandike ngo nashimuswe. Papa gushimuta
ibaza ariko papa gushimuta aho kugira ngo yandike ati papa nashimuswe handitse gushimuta Abducted. wese bakosoma ko washimuswe I've been abducted. papa nashimuswe natwawe Right now, but I may not be for boring. If you do not pay the son of $1 million, papa nutishyura miliyoni imwe y'amadururu duruzi ubundi ibyo ntabwo bibaho papa nutishyura miliyoni imwe y'amaduruzi Luring the son of $1 million. What that's what it says. niko handitse and the sum of $1 million. You know. handitse dollars ntabwo ari duruzi Read this, that's what I'm doing. genda kuvuga ibyanditse wambwiye ngo nsome ibyanditse noneho bigerageza ushyire mu nyurabwenge uvuge n'ibyo tutanditse. So it's really fragile. Imana yari arimo ngo ibintu byoroshye reka tubirinde. Umusore afite discipline. Ufata umurambo wundi wa cyana barashe cyamabano banagamo hano. For long, if you do not pay the sum of $1 million, you will never see me alive again. These men mean businesses. Ati papa uramutse rwose utatanze amafaranga ngo bano bagabo bandekure miliyoni imwe y'amadolari. Sasa umukobwa atangiye gushyira mu nyurabwenge ze. Bano bagabo umenye ko barakaye kandi bakomeje bari muri businesses. Ijambo ritabaho. Bari muri businesses ibaza ari iki cyongereza. Who wrote this? Ase ibi bintu ni ndo byanditse. Ngo bano bagabo bo bari mu kazi kose bari muri businesses. Niyo barimo. Iryo jambo ubundi ntabwo ribaho. Crunch! What? Kigwaryo kikidijo kikine wabyanditse nta wundi waba wabyanditse. I think he's pissed about the note. Man menye bakuraka rero wabyanditse. Businesses, that's what it says. You told me Numva ngiye wambwiye ngo nsome ibyanditse nimba nsomye businesses niko mwanditse. Business bayishyize mu bwinshi. to read the note. You never said to improv it. Oh, improv. What are you, Meryl fucking Streep? Okay, improv the note. These sexually frustrated, degenerate... Bano bajinga rero bameze nkaho bafite kushaka kumfata ku ngufu. Don't. Kigwaryo wivuga ibyo bintu, vuga ibyo tukubwiye. Give me a fucking pen. Zana urwandiko nkandikira ibyo kavuga kano kana. Zana pike uyabyiyandikira kino cyari cyanditse cya DJ kiki ntabwo kizi kwandika. Menye cyaragarukiye nko mu wa kabiri primaire. Cyamu kibura mwaka. Soma hano. Read. Soma. Read. Dad been kidnapped, send $1 million or I'm dead. Papa nashimuswe ohereza miliyoni y'amadolari cyangwa mpfi. Simple. Ntabyo kwandika ibintu byinshi. Perfect. Byiza cyane. Bagashyira mu modoka kagoryi. Nakenyeshuri papa wako numukire. Well, my player, here go the scenario. So Chantel is cool. You take homegirl here, you know, and put her in storage at your place. Umvura bizi wa mukobwa wundi ugitendeka witwa Chantel wibuke ko atari mu rugo uyu mukobwa twashimusa ugiye kugenda umubiki wawe. Sasa uyu musore disquare muri iyi kuru yaba barara ariwe witonda ni Mare baramufatirana. Umukobwa bashimusa bese umuhanga bari umujyana mu rugo. Uyu mukobwa twashimuse mujyani wawe muri rwa rugo rwa mukobwa mukundana uheheta witwa Chantel uhamubike kuko Chantel ntawo hari. Iri limousine se tuyikorera iki? Sawa reka tugende tuyitware. What's your name? Rimubwo ni limousine nyene. Shut up. Look, don't fuck this up. I gotta get home and jerk off, all right? So, can you, ride? Yes, I can fucking drive. Baza kuri limousine bayitware, babaze gushimuta. Katorore, tugaruke muri ya midugudu. Waje hano. Hi, honey. Ite honey, kumbe wa mukobwa wibuke yatumiye ababyeyi be nikaga karashika. Hi, Dad. How are you? Bite papa. So how was your train ride down? The train ride was fine. It's the cab ride over I could have lived without. Baje akuri no mu rugo. Turkish idiot who barely spoke one word of English. He drops us off at that schmuck next door's house. Mujinga watuzanye nta cyongereza ziyabanje kutujyana ahantu tutaza duparika ku miryango itari yaha. Nawe inzoga uya. Uze ntabwo yemerewe kunywa inzoga. Yeah. Now I'm not criticizing you or anything. Mama sindi kukuvuga nabi wenda. Ariko. It's just that Mama urabona. Maybe you should Mama. dress your age. Cyo wambara bijyanye n'imyaka yawe. I mean, look at the over there. You got him dressed like a villain. Reba nka papa wanjye bayambaye nka kitebande cyo muri filime nawe cyo wambara bijyanye n'imyaka yawe. Dress exactly the way we feel. Come on, look at mwana wanjye nambara bijyanye n'ukuntu niyumva musasa hari igihe umubyeyi ashobora kwambara agatera umwana w'isoni. Ibaza umwana w'umukobwa nk'uyungere kubwira mama wagiye wambara imyenda ingona nawe. Baba bye usanga n'umuntu w'umubyeyi afite abana bakuru yambaye mini yambaye ibintu by'amafuti biraho ngo ubwo ni umusirimu cyane. Hari igihe umwana nawe bimutera isoni umukobwa nawe ari kubwira mama wagiye wambara imyenda ijyanye n'imyaka yawe kweri. Bazikora umubyeyi ugatera umwana wawe isoni rero wakabwiye umwana ati mwana wagiye wambara wikwiza. Babyeyi nimwe narindi kubwira kuko impamvu mbi babwira nuko nanjye ndi umubyeyi nkamwe. Are you okay?
meze neza kaga kobwa yashimuse yakazanye hano yigo yaje kereka ya filime ya King Kong yatiye muri Sunlight ataratirura imwe y'urwamo amagana ngatirure sasa dore nyiri nzaraje Hey Melvin, and do you know what I found? Melvin urabizi Or should I say, do you know what I didn't find? Chantal, I wasn't able to. Melvin, Chantal, I'm really starting to dislike you. Marvin nje nangiye no kukwanga kandi amafaranga nago nayabonye buretse amafaranga wanyemereye ari he sasa afite udukobwa turya abarezi bitewe n'ukuntu disa baciye bugufi turamufatirana ngakura mbega kwa nshuti Joseph bamushimuse bamufunze n'umunwa tugaruke yakurino bimeze bite bashimuse umuntu barashaka inoti kadije kaje kwestara ibyuma hakuno ngende istara mfite studio ya Danje karestara kumbe studio na mafuti arestara. My phone is plugged into here. Now this motherfucking trace buster is gonna keep that motherfucker from Trace. Urabona ino trace buster iyo tuyicometse tugahamagara abari abandi trace buster yabo iti yabituritsi yacu turitsi yabo. Sa trace buster urabona umuntu muri kuvugana kuri telefone agashaka kuba ya kura nyine amenya ahantu herereye tracking amenyura hagana hehe. Ira trace buster icyo cyuma kiba kigiye gukurura iyi ngiyi tigitwika nyine yitigituritsi. Fucker try to bust your trace with a trace buster? They bafite trace buster yabo igomba guturitsi yacu kugira ngo badukurure. Yacu ifite imbaraga zo kongera gaturitsi yabo bafite trace buster igaturitsi yo trace buster mada ntuza. Kuri kiri kuvuga cyadiyo iki kikongera ijambo mada fa right chimikana motherfucker yo abo yero no chometse ndi mada nago narenga ngerega ndiyubashye ndi VIP siko mpumura ako nino nongiye kumba umukobwa bashimuse papa w'umukobwa agiye kwiyahura yakennye atari yahura telefone irasona wa musaza bita Nishi filime yamuhombeje arashaka kwiyahura filime yarayikinnye yarana acting Hello Nishi you don't know me but you may want to hear ariko urashaka kumva ibi It says businesses. That's papa icyo bari kuvuga ni businesses amafuti abumvisha record itari wiki subiza inyuma these sexually frustrated bano bajinga ubusambanyi barashaka kumfata ku ngufu buretse muzereka tukumvisha ibintu byanyabyo buretse asubiza inyuma record. All right, now you listen to this. Tooth polish, hemorrhoid cream. Hano buruso bw'amenyo mwabigorye mwe muri kunesha umwanya sasa bamuhamagaye batarashiraho yamajwe umukobwa yavuze nyuma yarajijisha. That motherfucker had another hop. Man yimada ntuzirangubye man niga. Uzaje kwiyahura yakinnye agiye kwiyahura abayapani nibo bantu bambere badatinya kwiyahura. Nicyo kintu badatinya tariyahura telefone irasona muzeni papa wakagakobwa ibaze yiyahuye bashimusa umukobwa ninde wabaha amafaranga nubundi nubu ntayo afite yakinnye niba afasha no kwiyahura uzavaye. Allo subiza inyuma. Dad been kidnapped, send 1 million or I'm papa nashimuswereza miliyoni imwe y'idolari cyangwa banyice. Who is this? Uyu ninde? Worry about who this is. We have your daughter. Icyo turi cyo nago kikureba dufite umukobwa wawe. Shit. Okay. She's fine right now, but if we don't get that money, she won't be. You know what I'm saying? Umukobwa muri kano kanya ameze neza ariko tubona amafaranga nagari buze kuba kimeze neza. I go bankrupt. Nakenye na natanu mfite. Fuck with us, mister. Or we'll send your daughter back to you. No, fuck. Umva tugiye gukoreza umukobwa wari udukeke. Ashyiraho black buster kugira ngo akure bari abantu bamuhamagaye barahagana ye n'amasura yabaze. I understand. Now come Ndabyumva. I'll let you know when the drop goes down and no cops, all right? Ejo sayine nzaguhamagara z'amanywa nta bapolisi uzazana mite nkubwiranuza n'amafaranga. Trace this call, 'cause it won't do you no good. Baramukupa. Now that's how you do shit. Ni kuri abakora akazi. Shit. Well, kuri abakora akazi. Kazi kose tugiye kuba abakire. Call police. Tugiye guhanga usimamagare polisi. Call the police. Gute nahamagara se ubundi polisi? What? You was a bad mother. Man urarenze man. Bad. Yo mwana kuri abakora akazi kose miliyoni turayikinyiriro. I trace you, Buster. Abajinga ndabakuriye biranga bafite trace buster. Iyo baza kuba badafitira trace buster uyu musaza bamenye aho bari. Sasa tugaruke kuri uyu ni boss wa babasore bawundi twabonye ubahemba. Wa musore uyu ni boss wa babasore babicanye. Allo? Genki kai. Umeze ute nshuti ya kera? Umeze neza? Judy no koito itororuka.
ngejo saa yine bazaguhamagara sasa ndagira ngo ukurikire filime babasore babicenye uko ari bane bagiye gushimuta umuntu boss atabatumye ngo bamushimute ubundi ni boss sanzwe batuma kwica none uyu mubosi umuhamagaye mu mafoto afite imbere ye harimo ari kumwe na wa musaza nishi bashimutiye umukobwa ndetse na wa mukobwa bashimusa arimo sasa bashobora kuba bashimusa umwana w'inshuti y'uyu mugabo we tuza nugira ikibazo ari kuvuga ikiyapani by'inyendaro iyo nyana y'imbwa yashimusa umwana agomba gupfa dore bano cyo batazi bashimusa umwana wa nishi kandi nishi ni inshuti ya bosi wabo bosi bahemba binjije mu bwicanyi ejo tuzayikinyiro $1,000,000 yo telefone in the house. Get your ass down to my office. Zana kabuno kawe none muri office wa mujinga we bashimusa umwana boss atabatumye none umwana bashimusa n'umwana w'inshuti ya boss wabo Some emergency shit. Don't do jack till I get back. yo boss aramamagaye man ntugire ikintu ukora ntugire umuntu wamagara ntaraza Do shit till I get back. ndaje boss aramamagaye mwana bashimusa umuntu kumwe witerera karaka ku ruhande ukavuga ati akazi ka boss nakaritse reka hano. I'm really sorry, Melvin. Mbare Melvin. I mean, it's nice to finally meet you. Gusa ni byiza bwa nyuma na nyuma nawe. German Irish fella. And I hope you won't take it. Umudage ku muyahudi sasa wo babakobwa n'abadage uyu musore n'umuyahudi abadage n'abayahudi muzi beef bagirana nyine itireri beef y'intambara ziza kabiri murazizi beef nyine y'abayahudi n'abadage sasa uyu mukobwa n'abadage niyo mpamvu bangu uyu musore n'umuyahudi murabizi. When I say what are you both out of your mind? Ubundi ngaye wa mukobwa reka ngubaza ubundi mwagiye gukundana muri ibikorye mwari mwasaze guta umudage akundana n'umuyahudi. We know what we're doing. Mama ibyo twakoraga twari tubizi. Kill your father, that's what you're doing. Ibi bintu papa yawe nabyumva mukobwa biraza kumwica namenya ko uri umudage ukaba warakundanye n'umuyahudi. Marriage, you two, a Catholic and a Jew? God forbid. Nanamucira. Gonna put your father in an early grave. Papa ugiye kutuma ajya mu gituro cyakiri kare wa mukobwa we. And you, what is this doing to your parents? Ubundi we nkawe ababyeyi bawe bino bintu babyakira gute kubi w'ababyeyi bari abayahudi ukaza gukunda umudage babyumva gute? Well, actually they're both dead. Bose barapfuye. Do you say? Mama, they were dead before we even met. Mwana wanjye babyumvishe ka bakimara kumenya ko mukundana bahise bapfuye mama ababyeyi be bapfuye mbere yuko muhura n'uyu musore naga ari njye wabishe. Mama yarasaze. This isn't about daddy. Ibi si ibya papa. It's about you. Mama ibi ni ibyawe niwe bibabaje cyane ntago ari papa. Prejudice. Yeah. Mama kandi uri ba bantu bafata imyanzuro mbega bahubutse nta n'ikintu kizima bashingiyeho prejudice. Nikumeze mwana njye no kumbwiye ngo mfata imyanzuro mubutse nyine nta kintu kizima mfatiyo nta byeme nta bimenyetso nta kintu. Yeah, I'll have yego nikumeze. Lady, there is not one prejudice bone in my body. Not prejudiced. Ha! If I want to marry Goyam, I'll marry Goyam. Over my dead body, If I want to, I'll marry a black man. Mama njye ngomba gushyingirwa n'umuntu nshaka. Nimba nshaka gushyingirwa n'umwirabura. Ngashyingirwa n'umwirabura mwana wanjye keretse napfuye ntago washyingirwa n'umuntu nashaka. Nakwiyamye nagashinze nako gacaho muzeyi yiberi hano n'umunyamahoro aberetse umukobwa na nyina bagatongana bimubwiye iki? Just want to apologize. Muze nanjye gusaba imbabazi. I'll take them to temple tomorrow. Ejo nzabajyana ku rusengero dusenge bari yabihorere. Mr. Shulman? Mort. Sorry, Mort. Nyakwa Mort. How your wife feels about me and Pam. I just wanted you to know that I would never try to marry her without your blessing. Muze rwose reka nkubwire impamvu ngiye naguhamagaye hano kuzane na mama wawe n'umugore wawe ntago nagomba gukora ubukwe n'umukobwa wawe ntabatumiye rwose ngo muduhe umugisha niyo mpamvu nabikoze sasa umusore nubwo ari umwicanyi disi yifitiye discipline n'umwana mwiza nuko nyine akazi kose kaba ari akazi ariko ubundi ntago ari umwana mubi. Melvin we yego nyakubaho. Could you get me a shot of that rum? Wampaye kuri iriya nguvu nabonye ubitse mu kabati nk'inkwera. Muze sasa kumubwira ngo iby'umukobwa we wamutwara utamutwara wagira ute ntago bimureba icyo ashaka ni inzoga iriya nguvu wampaye ngasomaho atangira kumira amazi amira amazi dodo nguvu uyaza kumusukira n'umusinzi aza gusukira sebukwe yewega umusore azana nguvu muze yakira umwe mu rugero yewana umugabo ntabwo yemerewe kunywa inzoga avayo oya uzagiye kumera inama bamumenera nguvu 100 bullet. Why? What's muze wacu ntabwo agomba kunywa inzoga habe na rimwe. It's not so bad. It's not so bad. Inama imwe ntabwo yari mbi cyane. Muze tugaruke hano muri iryo joro. Hakurino boss yamuhamagaye avayo
zano abakozi bose bacicitse batuje boss yarakaye ndagira ngo mve amagambo kivayo. Yo boss, what's going on? Yo boss, ni biki bijya mbere? Shut up. Funga umunwa. Icara. boss. Even for those who live outside the law, it is commonly understood that there are certain guidelines, certain rules. Ndagira ngo mve amagambo. Ati ikintu cya mbere gira ngo ngubwire, nabari abadakurikiza amategeko ya leta. Umva amagambo ya boss, nabo babaho bazi ko ari amategeko amwe namwe baba bagomba kubaha. Byandi bavuga ati n'umusaza arasara gatinya nyina. Must be observed. Hari amategeko bagomba kurindwa is anarchy. Naho nanone iyo batari gukora ibyo ngibyo ngo bakurikiza amategeko, icyo gihe bisa nkaho bari gukora icyitwa anarchy, cyangwa se kwa kundi umuntu usanga yiyobora yarishyiriyeho amategeko yitu ari byo barimo biyobora, sibyo? Nimba abantu batangiye kudakurikiza amategeko ubwo barishyiriyeho yabo bakurikiza tu. I hear you, boss. Ndakumva boss. On a serious business here, the business of making money. This business is based on trust. Atashobora kuba ari umuntu muri twebwe washatse kwikora ka business ke ku ruhande akaba yakoze business mbi cyane yayobye mu yandi magambo. Loyalty and business sangaho yakwangiza icyizere nari mufite cyangwa se ubunyangamugayo ukuntu twe tubanye. Paris. That's all we've got. That's it, baby. It's all about love. None se boss ibyo uri kuvuga nibyerekeranye n'urukundo mwana mbwira bimeze bite boss nimba kiba cyangoye ibiki? When the rules are broken in the house of Paris. Sasa mu boss yitwa Paris. Hari amategeko barenzeho mu nyubako ya Paris. Sasa yitwa Paris abayumva nyine amategeko yashyizeho nta muntu wayarengaho. Mu nyubako yanjye Paris amategeko bayarenzeho. The machine breaks down. Iyo amategeko arezwe mu nyubako ya Paris ni imashini zirekeraho gukora zose zihita zipfa. Uwo ni Paris uri kwivuga. Discipline must be enforced. Ati discipline mu nyubako yanjye Paris ni ikintu tuba tugomba gushyiramo imbaraga. Umva amagambo, discipline nicyo kintu cy'ingenzi ngomba gushyira imbere. Order must be restored. Nanone amategeko basanga nkaho barenza bagomba gushyirwa mu ngira abantu bakayagendera bakayubaha bakaba bayashyira mu bikorwa. Uranyumva neza? In my house, mu nzu yanjye there has been a transgression. Habayeho kurengera. Authorized kidnapping in my house. Who could be that stupid? Ati hari umuntu warengereye arashimuta. Ninde waba ikigoryi cyo gushimuta uwo muntu boss? Gets worse. In this particular case, the transgression is personal. In this case, the kidnappee happens to be my goddaughter. Oh, ndagira ngo mve amagambo sasa. Ati habayeho kurengera abantu, hari abantu bashimuse mu nyubako yanjye. Ati kandi umuntu washimuse we yashimuse kidnapping nuba yashimuswe. Kidnapping ni umwana nabyaye muri batisimu. Ni gute bashimuse umwana nabyaye muri batisimu? Sasa ingweza byumva niwe bamushimuse na bagenzi be. Oh boss bishoboka bite mwana? No. Yabiri babashe boss we. Some less than senseless thing has decided to come to my house and kidnap my goddaughter, and I am... Nako mbyibishe ku muntu yarengera akarenga ku mategeko akamenyera akaza mu rugo iwanjye agashimuta umwana nabyaye muri batisimu. I am searching for a motherfucker stupid enough to fuck with me. Ndi gushaka icyo kinyendaro cyangwa se uwo mu madantuza wabaje kuba yagira imbaraga zijya gushimuta umwana wanjye. N'uyu wabikoze? Nyine. Yo boss, what's this got to do with me? None se boss kuki ibyo byose ubundi uri kubimbwira ubundi? Nimba bamushimusa ubundi ibyo bihuriye he nanjye? Kuki ubundi uri kubimbwira boss? Anadedimangamo. I want to know what you would do to that son of a jackal. Impamvu nguhamagaye mbwira abaye ari weho bashimutiye umwana wabyaye muri batisimu wakorera iki iyo nyana y'imbwa? Ni nko washimuta Brian nabyaye muri batisimu sha. Ejo bundi nabyaye umwana bita Brian muri batisimu wamushimuta rero rebero hakoreno wakorera iki nyana y'imbwa yabashimusa umwana wabyaye muri batisimu? Umwana wa Knowless wo mu mujyi ucuruza imyenda. Pana umwe w'umuhanzi ubwo ari iyizi nyine muramuzi nakabo mu mujyi mugura imyenda. Namubyaye muri batisimu wamushimuta nanjye reka mbereke ikintu namukorera. To someone who decided to fuck with you. Niki wakorera umuntu watinyutse kuza kukumenyera ariko burya bavugamo kukumenyera waje akangukoramo akazi. Mu yandi magambo nkurumva icyo mvuga abantu banjye sibyo? House. Nyine. Got some caps. Namushkonye gusa boss.
Yes. Give this man a gold star. Uyu musore atangiye neza rwose. It is you. Taramubwira telefone. Boss arayimena. It is you. Niweho. I'm putting in charge of this. Kiye gushyira mu buyobozi bwo gukurikirana abantu banshimutiye umwana nabyaye muri batisimu. Who must go forth? Ugomba kujya imbere. These motherfuckers to me. Izo mbwa zinzanira. Ariko ubwo babise ba madanuza bantuza nuko ngiye mba napfushije. Hano rero kureba filime batiye muri Sunlight bataratirura. Just take the money and go to LA where people like us belong. Reka dufate amafaranga twigire muri Los Angeles bari tujya gutura. Kano gakobwa gakundana na Mary. Tugaruke kuwa gatandatu. Bwarakeye bwaho. Bimeze bite? Kuwa gatandatu usanga muri hakuno muri bipangu abantu benshi batagiye ku kazi. Ari umwanya wabonye wo gukora isuku mu rugo. Bakaza gukupa ibyatsi nta bakozi bagira. Ba boss no babyikorera. Bakaza gukupa ibyatsi, bakagira ibyo bakora byose. Nibo babyikorera. Umukozi yari abahumura ntago babona yo muhaye. Tugaruke hakunino. Chantal, what the hell are you doing here? Kirano bamuzanye fata umukobwa wawe. Before I say goodbye. Goodbye, you punk ass bitch. Wa bitch ya gatafari ninguzanye umukobwa rora sizi wanje na wa murambo uri mu mifuka byose ugumana ibyawe. Uyu yinjiza kagakobwa. That's a prune juice. Mwaramutse muze kubyuka. Sasa kano gakobwa kamuryaga amafaranga gusa naguka mukunda. Ka Chantal. Kajyana n'undi musore. Bacaho. Muze yazana mu gitondo afata icupa ryaji iyo kwa Nyirangarama agashya. Nge niko bakita nago mba nzi ibintu by'amaji rero mba nzi iby'amafanta. Sasa dore umugore dore sheri wa Mary ngarafungura reka zasanga arimo umurambo. Yazana agakobwa gashyira hano agakobwa bashimuse barakamuzaniye mu rugo kandi mu rugo hariyo sebukwe na nyirabukwe. Uyere gufungura n'igifuka rebe reka zasanga arimo umurambo w'umuntu. Buretse mayira yifuma yibugati mayicapati buretse. What? Yeah, Cisco went hunting the other day and he bagged a deer. Cisco yaravuye yakuri navuye guhiga. Tanzania kano kanyamaswa kuko ari vegetarian ntagarya inyama nyine. Genda uzijugunye wana ziri kunuka kuca guyinyama zinuka. Avuye guhiga yisha inyamaswa yarayimuzaniye. Kano gafungura hano. Ni kakagoryi kakanda higa muri segonderi uzana imyanda kureba puberi ruzuye. Imifuka yisigaho. Sasa yuko namwe idirishya muri kakagoryi kacitse kandi mu nzu harimo umugore we sebukwe na nyirabukwe. Avuye ukora ikiwe caho utazandaburiza umugore yaje. Caho bahita muza ati mugabo ukora iki babeshye ko ari umugabo nyine ukora nkora muri banki ya ntuza. Haranuka mvuye kwiherera mvuye gukora ibikomeye. Kaboy muri karitsiye. Ase Kaboy ari mu biki karwana n'imifuka. Kuri abona Kaboy yashwanye gushira mufuka babona nk'akaguru k'umuntu bakaba baratabaje. Azaro Kaboy vayo. Kaboy reka ariko ndabyanze. Curious about that boy. Sura musore kugeze sinzi ikibazo afite mbona bwanuka. Buretse Kaboy. Umukobwa sohoka reka za kubitana na nyiri urugo. Sohoka yaramubona. Tandaburiza utica umuti yabwiye ko akora muri banki ari akora ku karere nako. Arakinga ninde winjiye hano? Ahingukira ariko ninde winjiyemo hano? Katano wakagoryi utazarabura. Ariko mugore we. Now I'm hearing things. Ase kunaci hari ikintu numvishe bigenze bite? Ceceka wakagoryi wagashyira modoka gakubita umuryango ku mutwe. Garukano, hello. Ari June. Understandable you're avoiding us, sir. I think you know why we're calling. Umva ndakeka nago ndwongere kukwibwira ngo amagende muri Sunlight. Ntago uzi impamvu ndi kuguhamagara. Ari June bamukodesheje filime ntago barazitirura. Sorry about that, I apologize. Mbabarire mwana. What's the matter, little girl? Why are you crying? Because I want to rent King Kong Lives. Ati ibuka ukuntu waje gutira iyo filime umbwira. Abakobwa mwari kumwe muza muri Sunlight kunira filime uri kwiriza. Abakobwa kiriza ngo ndashaka kureba King Kong nkayigutiza urabyibuka? Who are you talking to? Uravugana nande? I'm sorry, but you can't rent that. Melvin Smiley has that out right now. And Marvin Smiley ubwo namaze kumanika nka kajyamyenda sasa mu videoteke nkari yahambaye. Iyo bayije video filime yabo barakumanika. Filime hari ni ikintu kiba gikomeye mu nsheri. Ku buryo filime zino filime mwe muri kureba hano izi mureba hari ntazo babemereye kureba nkuko mwe muri kuzireba. Hari impamvu ngemba nazishyuye nkabishyurira kugira ngo muzirebe ariko amafaranga mu marambabaza. Surprises. What surprise? Tell me. Well, I was Sheri ndi gutegura surprise ajya gusenga jyana n'ababyeyi gusenga muzebazi ko ari kunywa ji kumba ari kunywa inzoga. Abona yambwa. Hey. Can you excuse me for 1 second? Mwe muretse ariko segonda rimwe. Kaboy nkwiyame. Kaboy.
muginga we nari umuturage umva uri umusore w'ikigoryi sasa bagiye gusenga batwaye ya modoka irimo umukobwa bashimuse dore sibukwe na nyirabukwe ngo n'umugore baratwara imodoka irimo umukobwa yashimuse reka bagere ku rusengero basanga harimo umukobwa washimuswe babwira ati nashimuswe nibwo babona ko filime igiye kurya bamaze kugenda yibana reka ndebe icyo nkora yazanye za nyama hano kumbe dore imodoka ngiragarukira mu nzira itaragera kure apfuye muragarutse Daddy had to make a pit stop. Apangira ashaka kujya kwirira nanjye nari nibagiwe agakapu Have to make a pit stop, Mr. Shulman? No, I'm fine. we nta kintu ushaka gukora njye meze neza aragira ngo uyu mukecuru ave mu modoka I'm fine. ntabwo ushaka mu modoka yameze neza I'm sure. meze uri shuwa ndi shuwa I forgot. ahubwo siko nibagiremo ikintu cyanjye mu modoka korera uringiti kumbe ari umukobwa You better get it out. saa niba babitsemo ikintu gikuremo vuba byihuse uyu mukecuru ushafite imico mibi It's his thing. Come on. ibyo ni ibiki byo ni ibintu bye mubireke muze tugende uno mukecuru kumbe dore amaguru Where? tugaruke hano sasa bwarakeye sasa uyu nguyu afite ikibazo sasa uyu ni DJ Kiki rwa rugo rye rujya kugenda rwasira umubwiye ati ntuhamagare ntiyongere sasa saa yine zirageze kandi saa yine zose bari bahaye wa musaza nishi bamubwira turaza guhamagara tukubwira uzana amafaranga sasa Kiki ase boss kataza ngo duhamagare batuzanira amafaranga kuri telefone Shit, just know where the fuck are you? Man, ariko ubundi umuginga ariko ataza ngo duhamagare ni ka DJ Kiki Kikanombe uyu yari afite ubwoba boss yambwiye atuwe turanagumana nta hantu ujya niwe nkize ku kirego umenye ninde washimusa umwana wanjye kandi niwe wari ubiri inyuma ayoboye n'abasore bagenzi be ntuhamagare DJ Kiki ntuhamagare dore abantu bategereje telefone DJ Kiki nahamagara bashimusa umwana w'umukire bita Paris w'umuherwe w'umwicanyi umugezi wa nabi umwana yibyariye muri batisi musha uzi ukuntu bituvuna kubyara muri batisi mu bundi pari Baza Trace Buster ibasting izindi Buster zose bivuze norongo umuntu uri buze kuba yabahamagara barahita bakurura ahantu ari mbega DJ Kiki agize neza ntiyahamagara kuko nahamagara barahita bamenya ahantu ari yo musaza meze bite yo niba ukuntu agenda ariko urashaka kuzana umukobwa ngo umubike iwanjye sasa ngo urashaka gufata kakobwa akajya gukabika ku rugo rwa ya nshuti ye shaka ukazana no yego ubona ni nyuma y'isaha ni mugenzi we ni mushuti we ebana ako iri baba kumbona ritari kujya kumbe ni rwa Jarike iri baba kumbona ritari kujya neza ebana yaje uganagura umusore n'umwana mwiza meze neza yego I'm gonna take your gag off, but you gotta promise not to scream. Yewe ukuraho kantu kari ku munwa ariko nsezeranye gutari busakuze yivugira yitonze ariko no mwicenye bigeze mu kazi mbega ni nk'umuntu wahura na kimomo hanze y'akazi niwe miseke igoroye mujya mwumva simvugana no gubundi nge mvugana n'abantu tuvugana n'Imana gusa turi gusenga akazana hakuri no kwiherera aritonda ariko yari mu kazi ni byose ndashaka ubufasha aramufungurira help with my underwear. hari akariso nambariyeho kamanura nyine kugira mbashe kwiherera ntuntera umwaka ariko ntumagire ntabwo nkumagira uyava yazakora ino kakagoryi yashimuse ni Mark Wahlberg mwibuke muri Shuta mwibuke muri ya filime yindi hari n'indi y'ubushize yakinnye hari n'indi murazibuka zose good narangije kugira gute nibyoroshye cyane ibikomeye toka satani nkingo Kristo Like a kidnapper. ntabwo usa nk'umushimusi I'm usually not. ntabwo flashinga sara flashinga amanuramo amazi Technically, you could call me a hitman. usanzwe ntabwo ndi umurushimusi wanyita hitman aba ari umwicanyi Oh, of course, I make a killing. nyine ngiye ubundi nica abantu umusore ukuntu bavuga wagira ngo ni nka brag ntago abakomeje ubusanzwe ngiye ntago nshimuta ubusanzwe ngiye ndi hitman umwicanyi ubusanzwe ndi umwicanyi ngiye nikorera kwica abantu uretse mvuga ukuntu ariko bivuga wagira ngo Really? A hitman? koko umwicanyi That pay well? Oh, of course, I make a killing. none se bikwishyura amafaranga menshi cyane rwose none se urumva ntica Thank you. nyine uburyo uyu musore yiganiriramo wagira ngo ibintu bavuga nyine tu So hungry I could eat. ndashonje pe ntabwo nigeze nicyo Never eat a horse. Well, just let me know what you want. I can go in the kitchen and cook it for none you. urashaka iki ngutegurire nk'uduki mwaba murya mubyeyi
umusore n'umwicanyi ariko avuga neza shawe ngiye nikorera akazi ko kwica abantu nyine twica bitewe n'ibiraka byabonetse wagira ngo nta kosa akora akazi kombi ni akazi ubundi mugingo ujye mbwira ngo akazi kombi ni akazi roki nkambwira ndose ibyo bisobanuye iki bikamucanga nawe ngo nyine akazi kose ni akazi shize namubwira ati wese ibyo bintu uvuga ni ibiki ngo kunyorosha nyine no gucabiranya byose nyine ubusobanuro bwa ntabwo wabusobanutse yo mani ngiye kugaragaza ko nanjye ndenze mani nka DJ Kiki nanjye reka mpamagare ngiye guhamagara mbabwire bazana iyo miliyoni dore ngarashaka guhamagara arahamagaye bahita bamukura bakamenya ahantu ari ngiye guhamagara ariko nanjye uramuniga atazanca amazi nkaho ngiye nakora akazi biri kuvuga ntuhamagare mbabura ntuhamagare DJ Kiki yarishimye Kiki ntago agihamagaye ashyiraho intore wana byarangiye nyine urabona nk'ubu ngubu rwa DJ Kiki rudahamagaye yaba afite amahirwe yo kwemenya kuri mwana bashimusa rwa boss wabo bashobora kwita bagenda bakamurekura agasubirayo boss akarekera kuba yarakara ariko bahamagaye boss akamenya ko ari bano babikoze uyu boss ni boss wabo urabizi nimbura umwicenye hejuru barundi ukurinze wishe imbere yawe ewan angwe intore telefone yarasonnye n'itabi riramucika araribogora ndapfuye kigoryi kirahamagaye cya Kiki ibintu kirahamagaye ndapfuye bazanye ibyuma kabuhariwe hari urahamagara bakahita bagukurura bakamenya uri hehe igikoresho bakimanuye dore ibikoresho bihari noneho hano hari na computer iri buze kugaragaza isura ye n'isura ye barayibona Allo nyakwanisha $1 million cash in a plastic garbage bag. Place it in the green garbage can near the Abbey shelter. Ikintu ugiye gukora ugiye kuzana miliyoni imwe uyizanuye naga ahantu bamena puberi arahamurangira neza ku kimoteri kumbera buri masegonda 28 ngo bamukurura hari kuvugira Marco Blyde aho hantu ndangiye Kicukiro ku kimoteri ko nawumvishe neza kigurgiye kupabari kumutinza kugira abantu vuze nago mumvishe nyine urabona uzamutse ukarenga santere God damn it amasegonda ari gushira bari kumutinza kugira ngo amasegonda ashire ku mutracinga bamukure menyereye nyine kigorgi cyakubye rwa DJ Kiki rwatinze gukupa amasegonda asigaye ngo barukurure bamenye aho ruri nyine amasegonda aruzura n'isura ye barayikurura n'umwirondoro na adresse ze naho atuye Marco Blyde Trail Marco Blyde Trail nahamenye bamukuruye rwa DJ Kiki byiza mwana muzana inote nge ndinaniga reka bayazane tuyakenyerereho uyu bwoba buramwica mumubone itegeko rya muze tugire iri kubashobora ngo bagende niwe ubiri inyuma niwe byose ubiri inyuma katururi bavayo bagiye kuri rwa DJ Kiki It's your life. You have to take some responsibility. ubundi nyine ugomba kugira inshingano nyine I do, it's never really good enough. inshingano mazifite ariko ntibicamo It's starting to make me miserable. ngiye bituma numva nsa nk'ubabaye iyo numvishe ko abantu bagiye kunyanga sasa uyu musore yifitiye ikibazo abakobwa impamvu aborohira icyo musabye akahita kibaye ibintu byose abafite ubwoba ko bamwanga avuga tubuse banyangana byagenda gute nyine afite ubwoba iryo nihungabana iyo urebye nyine muri za phobia muri hari iyo phobia bayita gute ndayibagiye iyo umuntu abaho atinya ko bamwanga ndaza kwibabwira mukaya ninyibuka umuntu n'uburwayi nyine ugasanga umuntu atinya ko bamwanga tubuse banyanze nabigenzane ariko ubundi bakwanza ubundi nabyo byiza Can't blame Chantal and Pam for taking advantage of you. You make your impamvu rero wa musore we utinya ko bakwanga nabo baba babizi niyo mpamvu bagufatirana bakagukuramo akazi bakagukuramo amafaranga yose niyo mpamvu nakarashika na 5 All I want them to do is be happy. je kintu mba nifuza no kugira ngo abo bakobwa bishima bo ngabo tuba dukundana Stand the idea that I'm not liking me anymore. ati ntago ngishaka kumva ko ari umuntu wanyanze iyo abantu banyanze birambabaza rero bari abakobwa mba numva nabaye icyo bashaka cyose ariko ntibanyange wabona hari umusore kureba iyi filime umeze gutya shari ndashaka amafaranga yatanga yiruka nka Jean Marie Mikorogeni I mean, you might suffer from a borderline personality disorder. sasa rero wa musore we nkurikije icyo kibazo ufite akantu gasa nkaho ari ihungabana gato umutwe sasa nagare ngombwa ihungabana umuntu afite ngo bimere nkaho yasaze hari igihe umuntu aba nk'ufite ikibazo mu mutwe ariko kitagaragara mwakire wa mukobwa ufite ubwenge urabizi hakunino dore uri hakunino uri kureba yewana bayazane tuyarye kureba hip hop uri kureba mirabyo de warene ghetto boy
Ghetto boy abayazane niga ari hano inyuma ye hari ibyo yabonye ibipimo ku mutwe we bene urugi shimusa umwana w'ingagari maze zose barapfa mu mugero tice ciki shimusa umwana wamubyaye muri batisima arahumura uyu yaje ahita amukubita kugira ngo atagira n'icyo avuga person you. Where's the girl? umukobwa ariye mwashimusa umukobwa ariye cyahise kimukubita ingumi kiritangura ngo She said ingumi don't get you a scumbag. ndakubaza I've been sent here by my boss. jana hirya bosi wanjye mwamushimutiye umwana yabyaye muri batisimu sasa umukobwa mwashimusa ariye kimwigeze iryo batumva You all happen to be kidnapping to find her. Now if you want to stay breathing after this fucking second, you better tell me. Vuga Marvin. She is. Vuga Mary. What the fuck, Marvin? Ninde wagutumye vuga Marvin, vuga Marvin. Ninde wagutumye ngo amaze gushimuta umwana? Vuga Marvin akamwongorera. Babibeshere Marvin, wumva ikigoryi. Nicyo cyazanye igitekerezo. None kiri kongoreye. Vuga kari Marvin. Cyoya, ninde wagutumye gushimuta umuntu? Vuga kari Marvin. Buvuge kari we. Is the insidious mastermind behind this plot? Ninde ubiri inyuma? Marvin. Yesu Kristo we. Smiley? Marvin Smiley ni ubiri inyuma bino byose. Marvin Smiley is mbega ukuntu bimbabaje. Ni uri inyuma yo kugushimuta. Oh my God. Mana yanjye. What world? Ibi ni ibiki? Bega si. The humanity. Bega ubumuntu. The betrayal. Bega ukugambana. He was like a brother to me. Marvin yari nk'umuvandimwe kuri njye. Oh well. Bega. Urabizi? Fata umusore ndaga ku ruhande kugira bitanagaragara ko nawe bifite murare kure y'icyuma yica DJ Kiki bitanagaragara kari we bitanagaragara ko bifite mu ruhare byibura ko bimenyekanye uyu musore DJ Kiki kimwisha maze kuvuga ko ari Marvin wabiteye. Marvin ni wa musore witonda wacu dore ngo barabimugereka wimigeretso ni mugenzi we bari muri groupe imwe yabicanyi nkuko mva groupe y'abaririmbyi ipfa utanduranije cyane Kiki ipfa karapfa beta studio tuzareba undi tuyishyiramo pfa bano bareba bega. Alright, no more Mr. Nice Guy. Nta mpamvu yo kongera kubana beza. And we're gonna kill him. Tujye kwica DJ Kiki nako tujye kwica nguwo Marvin. I knew the boy had financial problems, but I never dreamed he'd go this far. Narimbise rwose ko Marvin yari afite ikibazo cy'amafaranga ariko sinari ko afite ikibazo kigeze hano. Sasa boss baramumugara avuga ati Marvin koko nari ko afite ikibazo cy'amafaranga. Wandi bita Marvin. Poor things they do to my little girl. Kobwa kangiye gato murebe ko ntacyo bagakoze. Baje ako no guteka. Sasa umusore wibuke ari gutekera ababyeyi b'umukobwa akundana nabo ari kubatekera iwana reka nteke ndebe ko data bukwe n'amabukwe bamumugena ari kubatekera. Oh shit, is that kosher? Mari bino bintu kizemo byanditseho nabyo ko bijyamo. Hano rero. Hano hazunguza ariko hagire gutya bigira. Wankwiyeho ubundi amapingu nkagufasha. Umusore n'umwana mwiza. Kikuramo ako nino. Types are distinct for reaching their sexual maturity within 2 months. Amagambo kare kumubwira kigize akanyabwe.
gafite ukuntu kamusobanura nyine wari uzi ko ari imyaka igera umuntu akaba agomba kuba yakora akazi kose nanone iyo myaka itagomba kurenga nubwo nanone uri mutonya ariko ndabona ari byo byiza ni umwanda 18 yundo ku mutwe kobwa ni akanyabwenge mfanye hano karashika wakagoryiwe mukubise inyundo ku mutwe subira muri buto. Sorry. Babarire usare ni umwana mwiza ashafite discipline undi discipline mu kazi kose iyo ufite discipline akazi kose ugakora neza kugira hano yasanze nko niyo waba uri umwicanyi ufite discipline iyo ngwero ukuntu afunga umuntu amubwira umbabarire afite discipline shawo mbega ngakura nanjye ntago wakumva navuze ibintu by'amahano ntago bibaho discipline ya Rocky ni nyinshi na warabizi tu burengeye arerije indwara niyo umuntu ufite discipline nyandi ruhande ngira discipline nje numva nk'umuntu araho arasamye kwe nguriya muntu ngo nagatafari kabi ngo n'utubuno tumeze uko avuga umuntu w'umubyeyi yubatse sha birambabaza avuga ati nki discipline koko bana bavuye gusenga. You feel better, Bunza Bun? Yeah. Getting your hair done always helps to mend a broken heart. And you're doing the right thing, baby. We have to preserve our heritage. You'll tell him after eating. Better he should have a broken heart on. Umva umubyeyi ariko amagambo ni inama ari kugira umwana wanje rero urabona ugomba kurinda umurage wacu ntago tugomba gushyingiranwa n'uriya musore ugiye kumukatira ariko nanone ugomba kumukatira mu kinyabupfura ugomba kumukatira aruka amaze kurya tumaze kurya hasi biba byiza kuvuna umutima w'umuhungu aruka igifu cye cyuzuye. Bigaragara kuri ya musore Melvin baje kumukatira musore uko bagiye kumukatira hakunino hariri mu nzira musore cyakoze yatumye ibiryo araza yisigano nkaho yabitumye muri Jumia Food ndabavuze batarampa amafaranga ntari yabitumye muri Jumia Food yigira nkaho ari we wabitetse ndakosheje ariko nzayabaka cyaba yagumane nta kibazo ese ko nyafite make ariko ntago nagusaba mwana Crunch, what's up? Hold on one second. Meze bite mwana Can you guys excuse me for a second? mwambare agatonya ngamanza ngitaba telefone afite discipline ajya kwitaba kabanza gasaba urushya Man, what the fuck is going on? ikibazo kibi kibijya mbere sora bicanyi bamuzi hano niho I'm getting the fuck out of the country. Man, nje munzi igihugu Now. ukeneye nawe guhunga nonaha. Paris is planning a big hit. Umva Paris boss wacu ari gupanga ubwicanyi buhambaye cyane ari gupanga big hit. Na filime bayise big hit. Some goddamn Alabama. Man, nje nakoze baba man urabona nashyizeho akantu ninje jari kujya wumva cyaje ariko kiriyemera gifite ukuntu kigenda gikanda twuma ngo cyerekane ko cyakoze baba. Paris is goddaughter. Some Japanese. Umva umukobwa twashimuse no umukobwa wa Paris yabyaye muri batisimu. Kuko washimuta Brian kirabiranye yabyaye. Blank. It's over. Kaput. That's it. Yeah, mama. Ura musore genda yitumukatira none atukimara kurya mama. Muze ari kwinywera inzoga we naga byitaye byabo. Amira hina makuri ngufu. Muze abayibere mu nzoga. Dore igikabyo. Mani boss arashaka kwica abantu bose babigize muri kuba umwana we yabyaye muri batisimu bamumenyere bakamushimuta. Aba boss ngabari usanga rero nta kibazo afite cyo kuba bamushimuta uyu mwana. Na miliyoni imwe yayiguhada. Ariko nanone kugira ngo aca gasuzuguro n'undi atazabitinyuka. Akomeza agaragaze karenze. Ashaka no gushora miliyoni 3 yo musabye imwe kugira ngo muhe umwana we. So nese zakunino. Kimara kumenya akanya kariko boss arashaka kubicirana. Ntamenya kwangiza zakunino. Abika igikoresho cy'akazi kose. Azana aritegura. Ni Mark Wahlberg amazina nyakuri. Bimeze biti. Aritegura. Prune juice, darling. Leave the bottle. Umvira icupa ni iryanjye. Inzoga yishyize mu icupa rya Nili. Nako rya uyu agiye gucika yumvisha abavuga. Yarebye kano gakobwa. Abicanyi bageze mu rugo warabumvishe. Chike babice cyangwa byarangiye agarutse. For the betterment of society, if you will. So why does Melvin work on weekends? None se kugira musoro kora muri weekend. He sells computers to the homeless? None se agurisha computer ku bantu batagira aho baba. Homeless people buy computers. Abantu batagira ngo buriya nabo bagura computer. Babicanyi baje. Bite Marvy. Bite Marvy. We'll go talk about this outside. Mwaza tugasohoka tukaganira. Sit down, Melvin.
Marvin icara propose a toast. hari icyo nshaka kuvuga muzehe yasinze. A lovely woman who for the past 8 years has cost me over $200,000. ndagira ngo mve amagambo y'umusaza. Sasa umusaza yasinze atangiye kuvuga ukuri. Reka mbanze mabwire ngo uyu mugore wanjye mubona turi kumwe mwiza cyane mu myaka 8 ishize amaze kunkonsoma ibihumbi bigera muri $200 by'amadolari In plastic surgery bills. agira ngo arebe ko yagenda bakamukora plastic surgery, mbega ahora agenda bakamuhindura isura. Umusaza uyu mukecuru hano koko ni umunyamwiryo, ngahora yakumugaba mu mafaranga mu myaka 8 yise bahora bamukorera plastic surgery isura bayihindura. Abona umuntu ushaje ariko agenda bakamura plastic surgery atari kuba ngo bagiye guhindura ibindi bagakuraho nk'iminkanyara agasura ke gakomeza kameze neza. Was the end result of all that surgery? A 57-year-old woman with the face of a beautiful 25-year-old ape. ati mukecuru wanjye rero mubona hano ufite imyaka 57 ayo mafaranga yose anyakanga agende rwose ngo bamukoreho bagenda bamukore plastic surgery bamuhindurira isura ngo ku myaka ya 57 afite ngo iyo umurebye agira ngo afite imyaka 25 n'ingagi y'imyaka 25 nyine nkuko mbikubwiye nta kintu nongeyeyo gusa nanone ngo ibyo bintu byose abyishira ubusa kuko n'ubundi ngo abasa nk'akagagi k'imyaka 25 ngo iki icara nkubwire umukobwa arumirwa. Men have found me to be a ravishing creature. Nata murona ari ikiremwa cyiza. I think I'm attractive. Jendi ikiremwa cyiza sibyo? Ravishing creature. Sini ikiremwa cyiza gikurura abantu yego. Yes. Yego rwose. You're a creature. Uri ikiremwa. Just sit down, you're drunk. Icara hasi wanasinze. Daughter Pam. Mwana wanjye. A princess, my only child. Kobwa wanjye wonyine mfite. Constant pride to degenerate, manipulative, gold-digging leeches the world. Ndagiye ngomba amagambo y'umusaza. Nanone uyu mwana wanjye w'umukobwa mubona hano ni umwana wanjye w'umukobwa mwiza w'umubeshyi ugenda ukura ibyinya abahungu wageze wese amwaka amafaranga nta kindi amwaka. Kumba abasore bamaze gukura imbunda munsi y'imeza bari kuri gahunda y'akazi. Over, which leads me to my would-be son-in-law Melvin. Ariyo mpamvu uyu mukobwa wanjye mbona ataragakwiye kuba yashingirwa n'uyu muhungu mwiza rwose witonda Marvin. It's very charming in a musore mwiza w'ibogari way, but obviously not good enough for some. Uyu mukobwa nagakwiye umuhungu witonda nkawe rata agakobwa kanjye nagashinze nagakuzi k'ibyinyo nago kagukwiye. Mva umusaza kubera inzoga zivuga ukuri. Iyo umuntu yanyweye inzoga nibyo bavuga mu kilatini vino veritas mu nzoga ngo harimo ukuri. Nta muntu wanyweye inzoga ubeshye niyo mpamvu buriya. Guess who's coming to dinner? A fine film, I might add. And claims I will not marry your daughter unless. Musore wanjye byaba byiza udashyingiranwe n'iki gikobwa cyanjye n'iki ry'abarezi. Bano musefa ya tugende wasinze. Tolerance and brotherhood. Amuza urayifite. Good enough. Different races. Nuko sha. And creeds. Yeah. Shira misasu hasi munsi y'imeza. Muze bari kumutwara ngo bajye kumuryamisha atangira kurura meza. Muze bari kumutwara. Turore akora mu mbarutso. Turore bari kubana nawe bicanye bose. Turore. Uyu bamugaruraho. Jenga yo musaza. Fire. Sasa mu nyubako na mikino bimeze biti katururi saba kwepera kurino rugone biti agari ya mikino hano umuntu arapfa sasa nabicanyi bose bona batuje ariko bigeze mu kose kabara akazi katururi muze ntundukire mu nyubako. We're still friends. I just need a little space right now. I still love you, baby. Fire! Mu nyubako inani. Mwana warangambaniye, mwana azi ko turi inshuti kandi we waza igitekerezo ngo bashimuta umukobwa. None twihindutse. Kanya. Arendi yaparitse hano. Katururi. Mama bandi bicanye bacaza ni benshi. Bashimusa umwana w'igikomerezwa. Yeah. Were you gonna break up with me? Warugiye kuntera indobo? Yeah. Yego nangiye gutera indobo n'ubundi uyu munsi nari kugukatira ndanagiye ndetse. I guess this is goodbye then, Mr. Showman. Mumbare n'uburyo wibuka kubasezera. Sorry about the meal and all. Mumbare kuba tutanasangiye umusore disi afite discipline. Rusore ngewe wagira ngo rwarasaze. Mukecuru mumbare rwose kuba tudasangiye ibyo uyu munsi kandi ubwo ruri kurasobanuriye kubica. Mumbare rwose kuba tudasangiye. N'urugize rwa rw'isi ya discipline. Umuntu uri kureba filime ya Rocky wamba wari ukagira discipline nyinshi. Discipline ni nziza. Yasohotse hano yose arabanza araya.
parika kurino katurore bicaye ibyo mukurikire sore imodoka arayizinga dukurikire katurore mwerekeresha amasasu mapine yayangije bano binjira mu kiri nzima barakurikira kurikiye umusore Don't worry, baby. This will shave 4 hours off our drive. tumaze amasane dutwaye Back where we started. none birasa nkaho turi gusubiraho twatangiriye ubundi wanyujije sasa umusore wamutwaye ntago azi ino karitsiye Found the money. Don't worry, old friend. He's not byari kuba byiza iyo nanga amafaranga the only insurance in town. ntugire ikibazo uriya musore ntabwo yakwicira umukobwa niyo siranse yonyine afite yatuma tutamwica turagera hano wakawaye bag zinga imbehe bimeze bite subira inyuma kuraho imbunda by'akazi by'umwuga mu maraso arongera ayisubiza ku muhanda icyuma aracyumva ntabwo ari bya bindi usanga umuntu atwara imodoka byo gupapira akubitana nayo akarashika yamwanze yagonze yakarashika yamwanze agasanduku k'amafaranga yakarashika yari yaramwibye na yakasete yo muri Sunlight kwa Junior yari yaramwibye yakarashika yari yarayimukuye ibaza umukobwa gukura ibyinyo aho ukura amafaranga akakwiba na kasete yo muri studio y'abandi iriho filime za Rocky ya mukobwa yari yamwibye na kasete turare muzine manuka gutyo ku musozi manuka aho gutyo zirikaraga ziracyamanuka ku manga That was intense. byango byari bisanzwe uyavayo abonye umukobwa wamukuye amafaranga 25,000 by'idolari ndetse na ya kasete yagombaga gutura muri Sunlight aturitse imodoka ya mbere ari Junior yirirwa mutesha umutwe nzanira DVD yanjye nawe uramuzi nyine uburyo abavugamo muginga yankuye ibyinyo by'amafaranga akura n'ibyinyo bya filime y'abandi ari Junior yirirwa ntukira yarebye ya filime sharababara pega umukobwa w'ikiryabarezi amafaranga yarabanza yakenye rero reka nisubiza ibyo nari naranyazwe akagorgiwe nayo kari karamukuye ka Chantel mudukure hano ni boss mudukure hano ubwo babwira umupagasi mudukure hano nimba bamuheka avayo na DVD yo kwa June gute nyagasana afite imbunda aje guturasa afite imbunda yarakaye sheri You were gonna keep this, right? iyi DVD nayo wari uyitwaye kasete niyo wari uyikeneye wagakombye gukorwa n'isoni pe urakura ibyinyo ugakurana na kasete kweri ati wagakozwe n'isoni ryo jambo yamubwiye Melvin, I'm sorry. Marvin babarira. Can we just talk about that? Reka tubiganireho. Melvin, I love you. Marvin usikabone ngukunda kapfuta mbyiniye wa gisambo ko gasa gusa ariko ikintu cyabaje umusore kweri na DVD wari uyitwaye wagakozwe n'isoni ryo jambo yamubwiye kari Juni kari kamuri bubi kamutuka manywa nijoro yarabuze filime azayiko If you would have stayed your narrow ass on the freeway like I told you. Iyo uza kubagumye umuhanda guko nabikubwiye butuba twagezeho tugere ariko wahora kugenda uzengura ingumi paye wakigorgiwe nagahasi ni DJ Dira. You wouldn't happen to know where Melvin is headed. Ndakeka buno uzana Marvin yerekeje sibyo? Marvin yerekeje bamusize hano akarashikaye. You wouldn't happen to know where Melvin might be headed, would you? Ugomba kuba muzana Marvin agiye uko uriya wa mbere abaje niko n'uyo aje baza nta kintu na kimwe ndiyo nari cyongeyeyo menye uzana Marvin agiye sibyo? Marvin dore ngo yari mu nzira bimeze bite? No, I mean with us. What happens with us? None se nibiki biri uze kuba hagati yanjye naye nibiki bitubaho yakurikiwe yamukurikiye yanarakaye n'umwicanyi mugenzi we bose nabicanye yaje kuri Sunlight Studio Big Top Video. I mean, there's certain things you need to understand. Hari ikintu ugomba kumva. Contract killer. Ngende umwicanyi ndi contract killer wa ndi wicara kuri kontra. So far they've all been bad people. Urabona ngiye nica abantu ndi umuntu mubi ntago nakundana nawe gakobwa kamukunze karashaka bajyane. That's the only thing that I'm good at. Ngiye kintu cyo ni ukwica. But if you stay, the only thing I'm good at. Nicyo kintu cyonyine ashoboye tukwica. Rush, are you kidding? I like it. Understand that so. Kandi ari byo nagukundiye nyine muri rukundo rero ni impumyi. Ngiye nagukundiye nyine ko wica n'abantu. Karashika ngiye narumi ibintu byazo. I'm feeling you, Skipper.
ubwo reka manze nsubize iyi kasete ya Rijun urabizi umunwa agira buriya sinazamukira reka nyijyane uyu musore avuga neza shaho nk'inyangamuga ariko ni urwicaye reka manze njyane kasete y'abandi nawe urabizi bari imbere ya Sunny Light barabanza barayimagira bayisomanira imbere buriya bishobora kuyimagira toka satani bino bintu hepatite zarateye ibintu Imana ibyanga kubi nyuma yabo bari mu buyobe nyuma yabo waje imwe barenze umuhanda bajinga baparitse hano guma hamwe Nyagasani dore ahantu baparitse ikigoryi kivayo cyabakurikiye mu ishyamba meze neza viramo inyuma avira inyuma mu modoka baparitse ku giti niya mana izirebera idahumbye vayo gake nanga karashika kashaka ko bacikana ka mukunzi baze gukunda umuntu wagushimuza akureno yabakurikiye bano binjira mu ishyamba dore nguriya haduyi oh shit get out of here tuvana tugenda me by the video store I got a deal urabizi wewe tugenda unegereze kuri Sunny Light ndaje magusanga kwa handi tugiye guturura kasete mukobwa ciao sore no wacukwe yarakurikirana kuremeza bita mu ishyamba yakwabetse yabakurikiye sasu sasu shaka ari umupfu cyometse bimeze bite ukurikira bondera kama gonga igiti kirashaka kumwica tururi sara kwepera hakuno mu ishyamba yakwisha ibiti sare parikano kwepera hano habuze gato agiye kiramushaka ari umupfu ni igishuti cye grenade wapi itunda biranga nabi acaho ewana ndamukwebye azansange mu gatsata ewana gerano hano nta muntu abona ari hano ari kugenda nyuma y'ikigabo cyaje kirashaka kumuca hejuru gatore ikigabo cyaje kirashaka kumugonga shene turore guwo mwishyamba ya kasete dore ngarayita y'abandi ikubita hasi kasete arayibona ari Juni sinamukira n'umunwa we iriya kasete ngomba kuyimushyira ya King Kongo ndayimushyira tu mwe musuzugura filime zacu ariko izi filime ziba zihenze mu nsheri ku buryo abona yandipfira aza gukora kasete y'abandi cyaho umusore kigabo cyaje ngo uri kuserebeka kigabo cyaje yabuze gato parika hano kigabo ntago gipfu kivayo nakibara yabuze gato vayo hano mutwe hano kira mwishyura sore kureba hejuru ya modoka igiti kiracitse ya modoka ibari hejuru ivayo ya modoka arayibona vayo bareba aho bari bombi nkokora ndagiye parika gutya kigabo ko byagenze tururi ewana aritonda n'ubu yanshakaga hiki nuko aba yivugira ariko ibikorwa bye shaho ni bibi ni urwicanyi nk'ubwo ko yanshakaga hiki Sunny Light bwije dore Rijun yanda nimba yaragiye he igishushanyo bazanye iki nicyo gifoto cya mbere kinyeganyega motion picture baje kugaragara kurino uyevayo ari Juni kureba kuri list y'abantu bamwambuye amubona kuri list y'abari wanted abantu bagiye bamuhiza filime ze Marvin Smiley ari Juni kasete yawe wamuginga gira umunwa wawe warundembeje let's see here. Reka turebe hano wana ari Juni Charges ngiye kwishyuza rate charges amafaranga y'ubukerererwe kasete yanjye waranayikoboye kano kantu wayikoboyeho inyuma that's gonna
cost you? Bigiye kuguca menshi wakiguryiwe. I put up your high prices. Hano ngodesha unyatse menshi ari Juni. And your rude phone calls. Telefone zawe ziri rude cyangwa se ikinyabupfura cy'uburyo umamagara nukamo wakigoryi unyishyuza kasete yawe ngo ndagutwara isambu. Can you snotty little? Bigiye kumukubita ruwinji ari Juni bari bamwishe. Finish what I started, motherfucker. Katurangiza ibyo twatangiye madantuza. Ntago narangiza iryo jambo. Kuko imodoka yaturikaga nacyo kinaze mu mazi. Ntago cyapfuye. Atereka turangiza ibyo twatangiye madantuza. No, bitch. Wa bitch. Let's go, motherfucker. Reka tubikore madantuza. Reka dukore. Bana bicaye kumujya kubwira reka twicare kubwira reka dukore. Kibatutsi. Changano. Chango. Uretse. Cyumano gutera. Mwana na box. Hey, Sunlight barayisenya. Uretse. Bana yagiye n'inyende. Ari Ju. Yapfuye. Sunlight bayikinira bari gukinira ku mugati wa Thompson. How fucking stupid you are, man. Man, uri kigoryi maniga. Man, oh, she's not a bitch. Man, unjehe. Like this girl. Come on. Man, ibintu byose ukora ndanabyanga. Just another hoe manipulating your sorry ass. Ikindi utaruzi ibintu byose nakoraga nakubeshyaga nawe ndakwanga ubwawe. Talking about, man, that's not true. Ibyo uvuga byose nagaruka. Cut you nothing. She don't like you. Nabira bikobwa ntibigukunda byawe nta muntu umwe ugukunda. Uyu yanga abantu batamukunda. Icyo cyambere kimubaza ngo yumubwiye ngo ntumukunda. Katurori. Kore. Sunlight bayifyinatiramo. Bamena video bamena ibintu hano. Uretse. Yeah. Jerry. Boss nabikanye. By'umyuga. By'umwuga. Ko kazi kabatunze. Urumva nta gukina n'akazi kagutunze nyine bagakora neza. Ubundi nta muntu ukina n'akazi ubundi ukina n'umushahara. Niba gukina n'akazi wakina n'umushahara. Sasa babicanye nabo iyo bigeze mu gihe cyo kwicana bakina n'akazi bakina n'umushahara muretse umukiriya w'ukwezi hakurino bamanitse ifoto ye umukiriya w'ukwezi kumbe ni cya kigoryi cy'inshuti yabo cya Jarike niwe mukiriya w'ukwezi mu mavideoteke nk'ari ya meza arenze n'abahahira iwanjye barabizi umukiriya w'ukwezi tumanika ifoto ye hakurino cyacabiranye muretse naga ikigoryi hakurya cyomeka yeah. Tera icyuma hejuru umugozi uri gucika sore yarakizinze bari muri Sunlight bayishwanyaguje naho bagurishiriza filime barahirya handitse ngo adult iz'abakuru iz'abana kijombye icyuma Well, ain't that a bitch? We bitch. Yo. All I wanted to do was to sell my boat, man. Icyo nashaka gukora ni ugutwara ubwato bwanjye nkajya kure. Navigate by the stars. Nkagenda ngashya mu nyenyeri. Dolphins racing alongside, you know. Nkagenda mpagaze hejuru ubwato bwanjye. A few of them. Ndeba amafi. Yo, Mel. I could almost see it, man. It's fucking beautiful. Man, tukubona inyanja ni nziza. Mel, I'm here, buddy. Mary. Ndi hano umusore dise yarakegereye. Gifata ibisasu kirabikanda kimuturitse. Ni icicanye ni iki kiramubeshye umusore arabeshye kashaho. Right there on the deck. Ndi imbere yawe mwana. Uri kubwata imbere kuri dock. One on one. Ntacyo uri bubi. You're free now. Ubu ngubu urabohotse. Cyakanze ibisasu kimuturitse mbere yuko gipfa. Uyu nawe ari hano arasamye ziko cyari kimukunze kumbe kore ibisasu cyabifashe cyane bikuze agiye gucika Katurori umusore yembura ibisasu arabisiga Shishen Katurori bakawayi bag ibisasu byasigaranye n'ikigoryi yeah. Ibisasu yikureba igisasu hariya kiri kubara gisigaza amasegonda 13 ndagiye kuri Sunlight hakuno dore kagakobwa kamukurikiye ariko shera ari hehe kandi shera ni wamushimuse ndi hano yego ko mana ratuzongera uncimute kiraho limousine iraparika beze bite Koja mwana waje ni muzehe Nishi ni izina ry'Iyapana abayapani bo bantu duje ibihekane bagira Nishi Shaka Kicukiro bamutunze imbunda umusore dore ngarasubira muri Sunlight kandi arimo ibisasu biturika injiye haturika yapanye kurasa subira muri Sunlight dore ngaraturikiramo oya
ararangije akazi ariko nuko byagenze agiye ahungu yashimutiye umwana umuntu uzi kubyara umwana muri batisimusha uzi imvune zibamo uzabaze DJ Dira kuri bano yabonye ifoto y'umusore yarari wanted ifoto ye bari barayimanitse bavuga ati uyu muntu arashakishwa yadutwariye filime yacu bamubona yamuzana ariko uyu murabona filime nk'iyi y'ubwenge ugatangira ukayikiniraho ngo ngewe urayimera mujye mubahenda mupfa kumva harimo ijwi rya Ruki mujye mubaca menshi nabo bicare babizi nibatayatanga mujye muzibima mubabwira ati caho cyangwa ijwi rya Savimbi izo ni filime ziba zihenze ku isi ari Juni ndapfuye butamusoni biragenda bite ari Juni na Patrick nuko byagenze tugaruke ku ishuri ntabwo nabyizeye My dad's in LA right now finalizing the deal. This is such a story. Your dad was like totally broke, and then you get kidnapped, and now they're gonna make a big Hollywood movie. Sanda yumva makuru hano. Ati reba papa wawe yari yakenye bagushimuse. None ishimutwa rya papa yagiye muri Hollywood bagiye kurikina filime. Iyi ni inkuru nyine papa wembega agiye kongera amafaranga. Ari ukina filime imwe mu nceri, ukahita ubona amafaranga ugacukubira n'ubukene ugakomeza akazi kose. Bari abakinnyi ba filime bafite amafaranga mu nceri yarahanze. Menshi cyane ntaho umuhanzi yahera avuga ubusa. To just get away from it all. Skipper? Skipper we azikari Skipper. Uko niko kita wa musore wacu America mwita Skipper. Kumbe ni Sabato, Antonio Sabato Jr. Gariwe. Ngeze nguri sheri. Kiraho ruwaje yifunze. Ntawe yagiye we. Akabi naho kajya uracyaronje ndi byose ni wewe ninje byose. Naho sero kakabiki nawe ni byose. Hey. Okay, no twigendere twarasha. Umeze gute icyuki. Really well made. Ntago wapfuye se wapa kabi ntaho kajya.